dusomere ijambo ry'uyu munsi nibishoboka mu ndimi zabo turi kumwe zose kugira ngo turizirikane tumurikiwe na Roho Mutagatifu. Ntituryumvishe ubwenge gusa, ahubwo Roho Mutagatifu aduhishurire ibigirwamana bishobora kuba biri mu mwanya w'Imana uko Imana ibibona. Afite Bibiliya basoma iryo jambo mu Kinyarwanda, mu Kirundi, Igifaransa, Icyongereza simbizi, kugira ngo buri wese aryumve. Natubwira connection yari yavuyeho. Ijambo riri mu gitabo cy'Abalevi umutwe wa 19 umurongo wa 26. Nimwadusomera twihuta. Ntimuzagire icyo murya kirimo amaraso, muzirinde kuragura cyangwa gushika. Iryo ni ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Dushimiye Imana. Agira uridusomera no mu rundi rurimi. Ne mangez pas la viande d'un animal à l'endroit même où vous l'avez saigné. Ne pratiquez pas la magie ni la divination. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Grâce à Dieu. Iyo hari n'urifite mu Kirundi yaridusomera. Ntimuze mugire ikintu murya kirimwo amaraso yacu. Ntimuze mutere amabara canke ngo mupfumuze. Ijo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Dushimiye Imana. Murakoze cyane bavandimwe, nagira ngo dufate akanya gato munyemerere kuzirikana iri ijambo rikomeye. Ijambo rikomeye nagira ngo mbanze mbabaze mwese mwigeze kuraguza, mwigeze se muragura? Oya. Kereka gusengana n'abanyamatorero bavuga ngo Imana iravuga, umuntu akagenda ajyanywe n'ayo matsiko atari meza, atari ma Kristo. Njye nibyo ngereranya no kuraguza byambayeho. Muri mwe nta muntu uragura? Yoshwi kuragura. Ntawe dufite. Okay. Ubundi se kuragura muzi icyo ari cyo? Ayibonye muri ninde? C'est pratiquer la divination. Nyine comment pratiquer la divination? Umuntu ajya kuba ni ukubangikanya Imana, ni ukwiringira umwana w'umuntu ngo akubwire
agukemurira ibibazo cyangwa agukiza ibikuriho cyangwa akubwira ibizaba kandi Imana ibibuze. ibyo ni uko niko wowe ubyumva. Undi ubyumva ukundi nawe natubwire. Ndagira ngo mbanze numve expression zanyu mushobora gusobanuramo iri jambo, ugafungura mikoro yawe ukavuga icyo wumva ubundi ugahita ufunga kugira ngo n'undi avuge. Kristo Yesu akuzwe. iteka ryose. Kuragura ni ukujya gushaka amahirwe cyangwa umuntu uragura ni umuntu ubwira umuntu ibizamubaho, akamubwira ngo gukigira umuryango we agiye gupfa n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Mbese kuragura, umuntu uragura aba yigize nk'Imana. Urakoze cyane. Nta wundi ufite kundi abyumva. Ese mwebwe mujya ntago muraragura? Ntago muragura? Ese hari abakristo baragura? Barahari. Baraguze iki se? Bagira abandi inama mbi. baraguze ijambo ry'Imana. Baraguze ijambo ry'Imana gute? Tuhe ufite urugero watanga? Muri ibi bihe bya none ijambo ry'Imana abakristo bamwe barigize ubupfumu, bakaryitwaza bavuga ko Imana ivuze itavuze mu buryo butandukanye. Hari ushaka kugaragara, hari ushaka kumvikanisha ko afite ubukristo burengeje, hari ushaka kwerekana ko hari ingabire afite, hari uburyo bwinshi. Urakoze cyane. Hari undi wambwira uburyo umuntu ashobora kuragura adakoresheje, mumbwira ubundi buryo mutekereza nakorekanoye ku Kristo Yesu akuzwe. iteka? Nkanjye nkiri umunyeshuri muri segonderi ndabyibuka, nabaga ndi umuntu ukunda kuba nsenga, noneho nakigana n'abandi banyeshuri bakambwira ngo uzi ko ibibazo tubaza ngo bigaruka ngo muri interrogation no mu kizamini, njye ntabibona, ariko bagakunda kuza kunyegera nka mbere ya examen ngo mbaza twa tubazo ngo ubushize waratumbajije ngo baratuzana, ariko ntabwo byari volontaire. Ubwo mbitekerejeho mbyibutse ndavuga ese byaba byarambayeho, ariko nako kampise nibuka konyine. Ikindi nsanisha n'icyaha kiriho ubu ngubu ni uko nk'umujene ahamagara ati mfite umukozi w'Imana uri bunsengere, ngwino nawe Imana ikubwire, dore rwose uze ntucikanwe. Kumva ko tubaye nk'abagiye kureba umupira rwose, kikaba ari ikigerageza abagatolika dufite cy'umuntu uturuka mu idini ritazwi ngo aje kugusengera ngo akubwire icyo Imana ivuga, ngo kutamenya ibyo Imana ivuga ngo ni ubucucu, ngo nimuze twumve, ariko tutazi Imana iri kuvuga ngo ni iyahe. Murakoze cyane. Reka twuruganye ntabwo dufite umwanya munini, mu masaha yacu arihuta cyane. Reka dufatanye gusesengurira ijambo. Niriwe nditekerezaho, maze igihe nditekerezaho kuva wenda n'igihe iki gikorwa cyategurwaga. Kera koko twese igihe bavugaga kuraguza, umuntu yumvaga abapfumu baraguza inzuzi, baraguza urugimbu, baraguza amahembe, bakoresha ibintu twitaga ibya gipagani, ku buryo niyo umuntu yashaka kukubwira ati ngende umukristo sindaguza, ubwo bikaba akweretse ko rwose ari umukristo ukomeye. Hari ibintu bitatu twajyaga abantu nakuze numva bavuga: sinica, sindoga, sinsambana, sindaguza. Ubwo agaguhaye
ikarita imwemerera ko akubwira ati ndi umukirisitu. Okay, buhoro buhoro Roho Mutagatifu uko agenda aza mu bantu. Ubundi hari ijambo rikomeye cyane Yesu yabwiye abantu, niba mutararyumva bizatugora kwinjira mu kintu bita cheminoma spirituel, urugendo rw'ukwemera ariko ruyobowe na Roho Mutagatifu. Yesu yabwiye abantu ati roho uzabazamo niwe uzabayobora mu kuri kose. L'Esprit Saint qui descendra sur vous, il vous conduira dans la vérité tout entière. Ukuri kose ni ukuvuga ko hari igihe umuntu atwara ukuri kw'igicagate cyangwa se akabaho n'ukuri n'icyo yita ukuri ariko atari ko kuri. Ni ukuvuga rero ko Roho Mutagatifu ko agenda aza mu bantu, hari igihe umuntu agira gutya agashiduka akavuga ati mbonye ko naraguraga, mbonye ko naraguzaga, mbonye ko menye ko narindiho mu buyobe kandi nsenga kandi nemera, mbonye ko nkurikira abantu ntakurikiye Imana, mbonye ko nisenga kubera ko mpora ntinya ko gushaka kw'Imana kwambuza ibyo ntashaka, kwankoresha ibyo ntiyumvamo. Ndisenga burya, ndiragurira, mpora nshaka Mana ibihe byose ndimo hita mbwira icyo ubivugaho, mbwira ukaragura mu ijambo ry'Imana, ugafata Bibiliya. Ndashobora kuraguza ijambo ry'Imana rwose. Kera iwacu muri paruwasi hari umuntu w'umukecuru yari yaraturutse ahantu kure muri paruwasi ya Save. Araza aba mu Ruhango, buri gitondo rakaza mu kiliziya. Iyo rero padiri yari afite esprit de dérangement iteye ubwoba, kandi ari umuntu usenga yambaye ishapure nini cyane. Noneho buri gitondo yazaga mu misa. Noneho padiri yajya gusoma ivanjiri akava mu bakirisita akagenda hariya imbere ya ritari akagira gutya agatega nk'ugutwi, mbese nk'urimo yumva nk'aho yumva. Ubundi akaba yari afite Bibiliya y'Isezerano Rishya. Ariko umunsi umwe sinzi ukuntu nditegereza, ariko uriya muntu buriya, kandi twese tukamwihorera abakristu, abantu nyine ibintu tubiha expression zinyuranye. Hari ukubwira ati buriya arasenga ari mu mwuka, hari undi ukubwira ati uriya muntu araderanja, hari undi wicecekera ati ubwo birareba abahereza. Hari muzareba iteka ryose iwacu habamo ukuntu rimwe na rimwe ibintu bitinda gukosorwa. Hari n'uwabibonye ariko nubibona akavuga ngo ntivanga, cyangwa se ninde wabishinze, ibintu nk'ibyo. Rimwe rero kuko byaratuderanjaga, biba ngombwa ko njya kumumanura kuri alitari nyine, kwa kundi yaramenyereye ko padiri agiye gusoma ivanjiri, uko yavaga aho mu ntebe yicayeho agiye kuri alitari y'ijambo ry'Imana, niko nawe yahagurukaga aho yicaye akajya imbere. Ndagenda rero ndamufata ndamugarura inyuma, ankubiti. Yari umukecuru ufite amahane. Ndatuza, haba nyine ubwo murumva icyabaye imbere y'abakristu. Ndatuza gatoya, ariko noneho misa yageze aharangira arantuka cyane nyine ibyo ashaka byose. Icyo nashaka kubereka ni iki, nta nubwo yari azi gusoma no kwandika. Noneho rero yari afite Bibiliya yagendanaga, mwarahuraga akakubwira ati donga agashaka message aguha, yarangiza akaguhereza ya Bibiliya ye ati ngaho bumbura. Umuntu akaba arabumbuye ati wenda
Nyagasana aravuze ngo irembo ry'igikari cy'imbere ryerekera mu burasirazuba rizahora rifunze iminsi 6. Ati ntiwumva ubu ntufite nta rembo ubona rifunze. Mbese uko Bibiliya irimo ibintu byinshi cyane, ntabwo burya n'ijambo ry'Imana uko turihabwa attention, ntabwo umuntu apfa kubumbura Bibiliya. Hari abafite don de la parole, baba bari au service yo kumenya la parole igendanye n'icyo abantu bakeneye, kandi iyo parole ikazira igihe. Nta nubwo parole nazo zihora zigomba guhoraho. Noneho rero icyo ndashaka kuvuga ni iki: icyo gihe byabaye ngombwa ko kame mudufata ingamba muri paruwasi, tubyumvikanye na padiri mukuru kugira ngo tubwire abakristo kutongera kumukurikira, bamukumire, noneho binavugwe abantu bose babimenye ko yari umuraguzi, ariko akaragurisha ijambo ry'Imana agendana, ahereza umuntu agahita amubwira ati ngaho bumbura, ati uhita usoma ibyo ugezeho. Urumva ntabwo yari azi no gusoma. Yarangiza rero agashaka ukuntu ahita abyinterpreta. Ubwo nyine wagwa ko nk'ijambo wenda simbizi Yuda yiyahura, ubwo nyine akakubwira ati urupfu rwaje, uyu Yuda ni ibintu nk'ibyo abantu bagahamuka. Uyu munsi ijambo ry'Imana riratubuza. Reka ntangire mbabwira uko ngewe mbyumva Roho Mutagatifu uko amfasha kubizirikana mbere yuko dukomeza. Ntimuzagire icyo murya cyima amaraso, niko ijambo ry'Imana ritangiye. Ese ni gute dushobora kurya ibintu birimo amaraso? Kubaho igihe gikomeye cyane, mpura n'umuntu yakundaga gufasha kiliziya. Icyo gihe bubakaga kiliziya ya paruwasi ye, ari muri komite yubaka iyo kiliziya kugira ngo ivugururwe, ariko amafaranga yakoreshaga yari yaragiye, yakoraga ibintu by'ubucuruzi. Hari ukuntu n'abacuruzi bagirana amashyari bakagambanirana, hakagira n'upfa cyangwa akaburirwa irengero. Amafaranga yakoreshaga ni umuntu wari warabaye akazi mu bintu bakoraga, amaze kumenya isoko wamukura mu nzira, rya soko aba ari burisigarana. Ariko kuko asenga yavuga ati nzajya mpora njya mu kiliziya nture. Murabona kiliziya z'iwacu zirakennye. Iyo umuntu aguhaye ituro wabwirwa n'iki niba iryo turo riroze, niba ririmo amaraso y'umuntu, niba ririmo amarira y'imfubyi, niba ririmo agahinda k'umupfakazi, niba ririmo ikinyoma n'imyuka mibi. Iyo umuntu abahaye iteka ikintu urafata, ariko mumenye ko hari ikintu bita le cadeau poisonné. Padiri Tadifu yigeze kutubwira ukuntu yigeze kujya ahantu muri prière d'Ogerizo Dayene asengera abarwayi. Rwose iyo mpano yari ayifite, abantu bamwe bamuzi cyangwa basomye ibitabo bye. Yarapfuye, yari umunyakanada hano. Noneho mu gihe cyo kurangiza minisiteri ye bamuha kado, s'il vous plaît, bamuha statue ya Bikira Mariya, nk'iyo. Ariko iyo kado iri amvute. Padiri rero ko ubonye ishusho, mwese se umuntu aguhaye ishusho ushobora kujya kwibaza, ni bangahe bashobora kwibaza ngo iyi shusho se ni ishusho, ni nziza, irasa neza. Yari rwose ngo ano, yari nziza cyane. Ayikura muri icyo gihugu ayijyana mu gihugu cye. Et pourtant yari yayiha umupfumu ushaka kuboha ububasha bumurimo. Kuko
iyo esprit yari muri uwo muntu nawe rero aridegiza aza nk'umuntu uri sacré uzanye ibintu biri sacré ariko yatongereyemo iyo myuka ariko bifite hega hari igihe mwibagirwa ko aya mashusho abumbwa ko aya mashusho ashushanywa mukagira ngo kuba ari ishusho nziza zicuruzwa n'abahinde muzarebe mu Rwanda nyinshi zicuruzwa n'abahinde n'abantu bo muri Chine nta nubwo bemera Imana babikora comme business. Noneho Padiri Tagdifu rero yaje kubimenya yarayijyanye iyo shusho arayitegura ariko abura amahoro atangira kugira kumererwa nabi akumva yasenga kumva nta connection agira yumva aterwa n'ibintu aho ngaho ariko kuko yasengaga yaramaze kandi gukura mu kwemera niyo mpamvu l'esprit saint vous conduira en toute vérité. L'esprit saint vous enseignera toutes choses nouvelles. Hari ibintu roho mutagatifu agomba kukwigisha. Hari ukuntu ubukristo bwacu bwafashe ibintu textuellement barakubwira ngo kwizina ry'Imana Data na Mwana roho mutagatifu ariko ushobora kuba utarakora ikimenyetso cy'umusaraba ariko uzi gukora sinye ariko kugira ngo iyo sinye ikugeze ku kisinyifiya ari shomino mutarakora. Ndagira ngo roho mutagatifu ngo hari ukuntu yajyaga agenda akajya kuri Mama Faustina cyangwa Teresa umwana Yezu na Padiri ngo yarinze apfa n'abantu bapfuye batararangiza ishapure na rimwe kubera ko iyo yavugaga ngo ndakuramutsa mwaramutse Maria yaravuga ati mwaramutse ngwino uraho wiribute mbese mumeze mute ese wanyu ese ubuse ngwino ze turamukanye iwacu akajya muri uko gusabana ari gusa kwijambo rimwe mwaramutse isaha igashira amasaha abiri atatu akaza gushira agifite ya mpeke imwe mu gihe iwacu tuba tuvuga 15 minutes ça suffit 20 minutes ça suffit ishapure ndayivuze ubwo nyinira toucher le mystère. Ndashaka kubabwira ku ijambo rimwe na rimwe rigomba gutuma utekereza ukagera kure. Urumva Padiri Tardif yaje kumenya ko iyo shusho donc barasenze none amaze asenze aza mu gihe yasengaga n'abandi ka equipe afite communauté hano yitwa Jésus et Seigneur abantu bari proche bavandimwe nimugire ikibazo mujye mugira abantu intime musengane ukabe wenyine. Hari igihe discernement umuntu hari igihe Imana iguha discernement rapide ariko hakaba n'igihe wibeshya wowe ubwawe kubera ko aho ubumenyi bwawe bugarukira ntibuzatuma ugera ku kisumbuye ho aho ngaho. Mu gihe basengaga ntabwo yarazi ahantu ikibazo kiri kugeza icyo gihe ntabwo Padiri Tardif yumvaga hari presence ya esprit mauvais aho hantu yari ariko ntiyarazi de quoi il s'agit ariko arasenga bahamagara roho mutagatifu mu gihe bari barimo baririmba mu ndimi s'il vous plaît ya shusho irahanuka yikubita hasi irajanjagurika. Bon finalement une parole de connaissance yari afite donc ya parole de connaissance l'esprit saint amurevera ko yari yarafashe ikintu kiri poisonné. Buri muntu ashobora kuza akakuzanira akaguha ibintu byinshi byiza akagukorera ibintu byinshi byiza ariko iyo Imana ikubwiye ngo ntumukarye ibintu birimo amaraso ntabwo ari ukuvuga gusa. Abayahudi baziririzaga ziriya inyamaswa bakavuga ko iyo yanizwe iyo yagize gute ariko hano tubiha indi expression. Umuntu ashobora nimutekereze ko hari igihe umuntu yica undi akatwara ibintu bye akazakirira kuri ya maraso y'umuntu wagiye. Ni mu bitekereze
ubu ibintu birimo amaraso hanze aha ni byinshi cyane, byinshi cyane. Mutekereza abantu bagurishwa, abantu batwarwa ubwenge, abantu bamburwa ubushobozi bwabo kubera ko bagiye. Nagira ngo nongere mbasabe, même si vous allez prier buri gihe cyose, mujye musengera n'ibintu byose mugiye kugira, ari ibyo murya, ari ibyo muba mwambara, ari ibintu byose consacré, cyose mu bitura Imana. Ibintu birimo amaraso rero bibaho. Ni ukuvuga ko nyuma y'igihe wa muntu turimo dukora na shominoma, yari umuntu witanga, arimo ambwira ukuntu yatanze, simbizi sinibuka menya zari miliyoni 5 zo kugira ngo batangize icyo gikorwa cyo kubaka paruwasi, ariko nareba ukuntu abivuga. Buriya hari igihe ureba rangaje, hari igihe ureba comportement, hari igihe ureba wumva ukumva harimo esprit. Buriya mujye mwitegereza Bikira Mariya, mwige kubaho gikristo muri discretion, muri rimwe na rimwe utishyira hejuru, utimenyekanisha cyane, udashaka kumvikana iteka cyane. Hari ukuntu uko uhura n'Imana ugenda winjira muri vie intérieure. Vie intérieure rero ni hahandi uzavuga uti reka nubake roho yanjye niyo izasigarana n'Imana, uyu mubiri wo nzawusiga hano. Ariko ubukristo bwacu abantu benshi buri kuri les apparences. Sinzi niba mubizi mubibona, les apparences, les apparences, ngaragare, numvikane, menyekane, donc les apparences, les apparences. Icyo gihe twarimo tuganira, noneho turasenga, nibyo nababwiraga, dusenze duhabwa, sinzi duhabwa ijambo, ndimo nsenga ngo menye ukuntu ndi bumwakumpanye, ndi bumugire inama uwo muvandimwe. Noneho biba ngombwa ko ijambo ry'Imana sinarisobanukirwa. Numva ni ibintu vage, birimo intambara, birimo urupfu. Ijambo ry'Imana bimeze gute? Ariko biba ngombwa ko mbwira umuntu reka tuganire ton histoire. Turagenda buhoro buhoro, ariko nambaza Roho Mutagatifu wampaye gusobanukirwa iki ibi bintu bishaka kuvuga. Plus tard twaje kugera hahandi rero Roho Mutagatifu aramuhishurira ubwe, amuha kuko twageze aho ndamubwira nti reka ni senga, waje ngo ngusengere, ariko je sens que l'Esprit Saint akubwiye ko agiye we kuguha isengesho rikumurikira mu kuri kwica gushakaho. Icyo nigeze kuvuga, ubukristo buraguze. Yewe turaragura pe, turaragura. Yewe ubuze mwebwe abantu nimuragurira abantu baraza, yewe uzansengere, uzambwira icyo Imana yakuntumyeho. Abantu birirwa bishyuza. Ubu noneho abantu basigaye bishyura n'abantu ngo babagira mu butayu, ngo mfite umukozi w'Imana unsengera. Ma expression menshi abantu bakoresha, yewe nakawe wasizwe amavuta, ufite amavuta menshi, nibi kose yanjye ayo mavuta ni igikotori, ni samure, n'ay'inka, n'ay'ingurube, ninde utarasizwe mu bakristo se? Ninde muntu udashobora guhura n'Imana? None ukabona hari ukuntu bukirisitu uyu munsi, il y a trop, et je dis encore trop de divinité. Trop de divinité zisengwa cyane. Bavandimwe mwitonde. Niyo waba umuyobozi w'ikoraniro, niyo wamenya Imana, uko buryo uzamuka umenya Imana, niko Imana ikubwira ngo genda umanuka uca bugufi, genda umanuka ucishwa bugufi, genda umanuka uba effacé, hagaragare Kristo. Ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ à moi. Mubisaba Imana cyane. Urumva hari igihe rero abantu baza gutyo bakuturaguzaho, bitumye nibuka ubwo. Urumva tumaze gusenga uwo muntu,
niho yagize gutya yibuka icyo kintu yakoze cy'ubutunzi yari afite yakomoye ku maraso y'umuntu. Kandi ubwo butunzi nibwo arimo atangamo impano za kiliziya. Namwe munyumvire mwakabyara, munyumvire mundebere. Ibintu ntabwo biba byoroshye. Undi muntu yigeze kuza araza akinjira iwanjye arambwira ati rwose ndaje ngo nsabire imigisha y'amaye. Akicara rwose ni umuntu kandi baba ari abantu kenshi b'icyubahiro wakagira Imana we rwose ureba ukavuga uti uyu muntu umuntu ukomeye. Hanyuma arangije mu gihe tutarinjira no mu isengesho abakuye mu mufuka amadolari 300 arayampereje. Ati akiranzanye n'ituro nzanye dime kosa amafaranga ndayagusabye wa muntu we. Ndaceceka ariko ndamwihora ariko ndamubwira no attention kuko mpita mbyumva hari ibintu uko uzagenda ujya muri roho w'Imana hari ibintu wumva, hari ukuntu roho mutagatifu agukonekta ukagira energie ukagira même sensation même les odeurs ukazumva zibigirwamana z'ikintu kitari ikintu kiri impure, ikintu kitari sacré, ikintu kitari vrai. Roho mutagatifu ni mwemere ko azabayobora mu kuri kose. Hanyuma rero icyavuyemo nikize nuko nyuma yaho ndamubwira no on va parler. Qu'est-ce que tu vis? Urumva ariho icyarimo ashaka ni nko kugura umugisha. Nka bya bindi neza muzi Izawu na nyina bageze gutya batireka twambure Yakobo Izaki nako turya umunani we. Abantu turebe ibintu byinshi dukora muri iki gihe, twambaza Imana itumurikire kuko hariho ubuyobe. Ubukristo bwanyu nibuve mu marangamutima. Amarangamutima ntimugasenga ibyiyumviro byanyu. Hari umwana senga noneho ahura n'undi utarasengaga bari bumvikanye ko bajya gufasha umuntu wari urwaye uko bazajyana gusura abarwayi. Noneho mu gihe bagombaga kugenda imvura iragwa nyinshi, noneho wa mwana utasenga abwira usenga ariko ko Imana ibona twari tugiye gukora ibintu byiza yibwire ihagarike iyi mvura. Umwana ati ndayibwiye Nyagasani tugusabye umucyo imvura aho kugira ngo ihite ahubwo ikaza umurego. Noneho wa mwana udasenga ageraho araseka wa wundi usenga tuguse ati ibi rero ni bya bindi njya nkubwira. Ngewe wacu batwigishije ko umuntu ari we wigira, umuntu ari we akoresha imbaraga ze, akoresha ubushobozi bwe, ko biriya bintu byo gusenga ari ubuyobe. Kandi ati ntureba none wowe wemera ibyo Imana, none si Imana kusenga ukaba wayibwiye kabitagusubije. Bigeze ku mugoroba ntibari bagishoboye kujyayo muri icyo gikorwa. Umwana aravuga ngo urumva yari yabaye imiriye, buriya no muri za imiriyasiyo Imana ndadusubiza. None ngo agiye kumva yumva atariko reka nkubwire ikintu kimwe Imana yansubije. Undi atese yagusubije ngo iki? Yavuze ngo hoye. Yavuze ngo hoya se kubera iki? Undi ati birashoboka ko negura iki gikorwa nashakaga kuguhindura, nagira ngo wenda tujye hariya tugende wenda harimo gahunda yanjye kurenza uko harimo gahunda yo gushaka kw'Imana. Eske none haramubwira ngo est-ce que Dieu n'a pas droit de dire non? Namwe nimutekereze aka kantu mwumva ukuntu gakomeye. Uzi ko ushobora gusenga Imana ikakwishyura no? Ese Imana yishyuye oya irakomeza ikaba Imana? Uvuga ko udasenga biri byo cyangwa se urashidikanya? Ni baruwa mu gitabo cyanditswe n'Abahebureyi, iyo batwigisha ukwemera muzayisome iyi chapitre 13
ibarwa y'Abahébreux, c'est très très important. Plutôt chapitre 11, pardon, chapitre 11, Hébreux 11. Murebe ukuntu batubwira ukwemera, batubwira ngo ni ishingiro ry'ikintu wizeye ariko kukakubera icyemezo kibitagaragara. Abantu rero basigaye basenga ibintu bashaka ko bihita bigaragara. Yewe Mana kora ibi, nguhaye igihe kingana gutya, uzabe wabinyeretse, Imana uhita unsubiza. Biti Aburahamu yagendanye n'Imana imyaka 20, kuva afite imyaka 75 niho yimutse agera ku isezerano ryo kubyara Izaki ageze ku myaka 99. Urumva hari hashize imyaka 24 hari cyangwa n'itanu agenda mu kwemera. Marcher sans avoir vu, marcher sans avoir vu, toucher le mystère. Hari igihe abantu baguma bakagenda mu kwizera. Iyo batubwiye ngo Ana nayo wakimutwizihizaga ejo bundi, bagiye mu Ana yagiye mu ngoro nyuma y'ubupfakazi bwe ngo yamaranye n'umugabo w'imyaka 7 gusa, 7 yonyine. Ajya mu ngoro, harya ngo yaje kubona Yezu afite imyaka ingahe? 90 n'ingahe? Simbizi, sinibuka. Namwe nimutekereze ko hari ikintu usengera ugategereza ariko ntumukave mu kwizera. Ndagira ngo uyu mugoroba tugaruke ko rezidore, tugaruke ku buryo bwo gupfumura ni bwinshi. Nanjye ubwanjye iyo nisuzumye hari igihe ndeba nkavuga ariko se reka mbaho urugero rugiye kubasetsa hanyuma ndangirizaho kugira ngo mwumve ko ibi bintu bibaho kenshi cyane mu Bukristo bwacu. Umunsi umwe murabizi ko j'exerce le ministère de guérison, je prie pour les malades. Imana yagennye kwihesha ikuzo irabikora. Ntabwo ibikora kubera ko ubutungane bwanjye cyangwa amasengesho yanjye ari amasengesho adasanzwe, cyangwa se nka kuriya kuntu mutekereza muti Obaridi yasengeraga abantu yari umuntu udasanzwe. No, Imana igutoye iranagushoboza. Vous êtes les intercesseurs. Ariko hari abandi bantu ushobora kubwira ibyo bintu murimo akakubwira atari ko ibyo bintu urimo n'ibiki. Wasengeye Sawuli ntibihagije urajya kwirirwa usenge ngura, ntabyumva, ntabwo yabihawe. Ntabwo wajya kuvuga ngo uriya muntu uravuga ngo kubera iki ntiyabyihawe. Roho Mutagatifu uzabazamo azabahishurira, azabaha umuhamagaro. Hari igihe uhabwa kubaho n'ibindi bintu abantu batumva. Muve mu bintu bigaragara gusa, kuko nicyo abapfumu baduhendesha. Arakubwira ati ndatera inzuzi ndahita muri aka kanya guha igisubizo. Ndagira gute? Twebwe muri cheminoma spirituel rimwe na rimwe ukoresha umuntu uramubwira uti on va prier, on verra. Avec le temps le Seigneur ashobora guhita répondre ako kanya, ariko hari n'igihe areponda plus tard, hari n'igihe atazareponda wowe akazareponda bazagukomokaho. Byose ni ugushaka kw'Imana. Icyo ndashaka kubabwira ni iki? Uwo munsi umwe rero ndagenda nsengera umurwayi rwose, numvaga ndi mu kwemera. Umuntu yari ari mu igare muri chaise roulante, numva Nyagasana ampaye kumusabira, ndagenda ndasenga, umuntu arahaguruka. Uriya rero mujye musengera cyane abantu babonye ibimenyetso cyangwa se batanzeho ubuhamya, mujye mudusengera cyane, musengere n'abantu cyane, kuko rimwe shitani ishobora kugutera kandi ikagutera mu bintu bitagatifu. Ntiwumva icyo gihe noneho hahita ubuhamya, ariko ibyo bintu byabaye nanjye sinari nzi ukuntu byagenze.
ukuntu byashobotse nanjye byari bintunguye. Buriya nta nari mwubaha ikintu cy'Imana kuko gikorwa n'undi, gikorwa n'Imana izi ikagikoresha wowe, rimwe na rimwe ikigukoresha utanabyumva. Ni niyo mpamvu mutandukanye ibintu by'abapfumu, bo bakora ibintu kumva, bo baguha ibisobanuro, bo baguha igisubizo. Oro mu kwemera ntabwo ariko bigenda, ntabwo ariko bigenda. Noneho reka rero undi munsi umuntu yiyizire gushengerera, mbona bamutwaye mu maboko. Yari umuntu agomba kuba yaramaze igihe kinini arwaye, yarafashwe n'abantu babiri. Nuko ahantu nari mwumva ukuntu se bangaza umuntu, nari ndi muri ekute, hari ukuntu icyumba nakiriragamo abantu kandi nari ndi kumwe n'umuntu cyarebanaga na chapelle. Mbabona umuntu arahise, bamutwaye mu maboko ariko bamujyanye imbere ya Yesu. Noneho mba ndarangaye, haza roho ndangaza, aho kugira ngo mbe kuri mpita mbwira wa wundi twari kumwe nti ndaje se ngiye reka Yesu ubushize ku cyumweru gishize wakijije wa muntu wari umaze wakwiye muri ririya gari, nuriye uramukiza. Eske Yesu arabintumye? Reka ndagiye muri chapelle. Ubundi muri chapelle d'adoration interdit yo kuhasengera abarwayi, ni chapelle nyine d'adoration, hari iyindiriye y'abarwayi. Ariko iyo ugiye kuvangirwa, ndagira ngo mujye mutahura ukuntu umuntu ashobora kuvangirwa. Umuntu wese ntimugace urubanza, kandi ntimukagire ngo hari umuntu wari warangiza kurwana urugamba rwo kugwa mu mutego. Iteka ryose mujye muharanira ko wambaza Imana igufashe, iguhishurire, igushoboze, ikurinde. Nugira amahirwe uzarangiza ubuzima bwawe kuri iyi si uvuze uti entreteme Seigneur je remets mon esprit. Kuko hari n'abantu bagira gutya bakagwa mu buyobe kandi barabayeho mu mpano zikomeye. Hari umusenyeri bigeze kuvuga i Roma bahaye beexcommunié, yari afite impano zitangaje cyane, ngira ngo batari muri Amerika cyangwa ni muri Brazil sinibuka, asengera abarwayi. Imana yamutangishije ibimenyetso, nuko rimwe aza kugwa mu kishuko cy'umuntu bagiye kubana w'umugore, kandi umugore w'umuhakanyi noneho gukorera shitani. Bineza neza birangira mukuyemo, afamo, simbiza aho bigeze ubu ngubu. Icyo gihe byabaye ikintu abantu bavuga bati bishoka bite ku bintu nka biriya. Sekibi ifite izindi mbaraga ikoresha, ifite indi myuka yohereza mu bantu. Murajye mugenzura, mumenye umwuka w'Imana. Icyo rero nashaka kubabwira ni iki. Naragiye rero imbere ya chapelle, muri chapelle ndasenga, mbwira Yesu, nkabwira Yesu nti Yesu, none nkabwira wa muntu mu izina rya Yesu Kristo haguruka, reka da. Nkawe Yesu nawe akaba ari aho arimo arandeba, ariko ubu nk'aka gahungu kari kwivanga mu biki. Nuko hari impuhwe Imana itugirira iyo ibona nawe utazi ibyo urimo, kugira ngo uzasobanukirwe nyuma. Ndasenga reka da. Ndangije nyuma yaho numva mbaye imiriye, ariko numva ngezeho ndatekereza, ariko qu'est-ce que je veux. Urumva harimo ikintu cyo gushaka kuvuga ngo ubushize Nyagasani yaramukije, n'uyu arakira, abantu batanga ubuhamya, ibimenyetso bigwire. Est-ce que iyo Imana igiye gukora ikintu biranagutungura, ntabwo ari ibintu uteganya, ntabwo ari ibintu utegura, ntabwo ari ibintu biguturukaho. Mumbabarire nsa nutinze gato, ariko ndangirije aho ngaho mbabwira nti ubukristo bwanyu musabe Imana ntibujye mu buyobe, ntibujye mu buryarya, ntibujye mu buhakanyi. Musabe Imana kujya muhishurirwa, mumenye ko hari igihe imyuka mibi yigize mitagatifu. Nabahaye urugero rw'iyo shusho ya Padiri Tardif, nabahaye izindi ngero z'abantu bagenda bahanurira abandi. Rimwe na rimwe ashobora kuza akagutusha no kuri realite y'ibihurimo, ariko ikintu kizakwereka ko derrière haba harimo Satan ni iki? Nuko
akwizirikaho, biba biririye kuri we, cyangwa se bikazaba bizagaruka no kukubuza amahoro, ubundi bikaba birimo amakondisiyo. Ubundi ingabire y'Imana n'ubuntu bwayo n'ibintu Imana igira ku bw'ubuntu bwayo, kandi ikabigirira umuntu atari kwa kundi abantu bakubwira ubwo nyine ufite ibi bibazo uzanshake nzagusengere, ubwo nyine erega nutagira gute. Nyabuneka s'il vous plaît, musabire iyi si cyane, musenge cyane. Ikindi nuko gusenga mubikure mu marangamutima ya kimuntu, prière sentimentale. Mujye muri dusaba Imana ingabire y'ukwemera. Mu kwemera hari igihe n'Imana isaba ububabare, hari igihe uzasenga Imana ntisubize ibyifuzo byawe byose. Ntuzagire ngo Imana wasenze ntiyumvise. Yezu muri Getsemani yaravuze ati, Père, que cette coupe éloigne loin de moi. Est-ce que le Seigneur a répondu? Non. Est-ce que kuba atarareponze nuko Yezu yasenze nabi? Non. Nuko Yezu yageze haravuga ati, si c'est ta volonté, que ta volonté soit faite. Niba ariko gushaka kwawe nibiba ari byo biba. Ntabwo Yezu yagiye kuvuga ngo ariko se ko wambwiye ngo umwana wanjye nkunda, ubu ngubu bikaba bigeze. Nubona hari ikintu gitinze kuza, nubona il y a le retard, il y a le silence de Dieu, il y a les moments, muzarebe ukuntu abayisiraheli bagwaga mu byaha cyane kubera gushaka ibisubizo bibangutse. Inzara igiye kutwicira mu butayu, kandi Imana yahabanyuje, sizi ko itazabatunga, ariko hari igihe igisubizo cy'Imana cyiza. Imana yabanje kureba ukuzi kwihangana, ukuzi gutuza. Hari igihe ibintu ukeneye cyangwa umuntu usengera, hari igihe conversion izaza, peut-être ari mava mu mubiri, akaba ari hahura n'Imana, akabona ijuru. Kandi ibyo bimenyetso ntimukashidikanye. Ariko nanone mwisengera ku marangamutima, ubukristo bwanyu nibujye mu kwemera. Hanyuma ndangize mbabwira ko kenshi urukundo rw'Imana n'impuhwe zayo bikure murajye mwirinda kwiyatasha ku bantu. Naho ndangiriza. Ikindi mujye mushishoza muri buri kintu cyose. Musaba Imana kumenya ikiri ukuri n'ikiyinogeye. Ntabwo byoroshye cyane, ariko hari igihe Imana, iyo uri umuntu ugendana nayo, hari igihe kubwira iti tarure, hari igihe kubwira iti faites attention. Hari ukuntu Imana izavugisha umutima nama wanyu, votre conscience ikajya ibaburira. Ntimuzayice, ntimuzagume muri bya bindi uvuga ngo ngiye menyereye ibi, ngiye nkunda ibi, ngiye nshaka ibi. Uyu munsi uri hano, ariko wenda ejo Imana izakubwira iti haguruka ugende, nk'uko yabibwiye Dawidi, nk'uko yabibwiye Samuel, nk'uko yabibwiye. Hari inzira binyuramo, mumenye ko muri mu muhamagaro w'Imana. Ikindi kintu gikomeye cyane nongeye kubasaba, musengere kutazakoresha imbaraga z'umwijima mushaka kugera ku kintu gitagatifu. Mubisaba Imana cyane. Imbaraga z'umwijima zigera ku kintu gitagatifu, kandi ntimukajye mu matsinda cyangwa icyene wanyu murengera umwijima. C'est très dangereux, kuko burya hari ikintu buri musenga hagati aho. Mwirinde gusenga abantu, mwirinde gusenga ibintu, mwirinde kwisenga. Roho w'Imana abafasha uyu munsi kwirirwa muri intercession, musabira cyane ukurimbuka kwibi bigirwamana, kwibi bintu birimo amaraso, kw'abaragura n'abaraguza. Ndambaza amaraso ya Yezu Kristo ngo atonyangire kuri buri muntu wese muri twe, ahumanura ibyagiye bihumanywa n'imyuka mibi inyuranye cyangwa se roho mbi z'ubwoko bunyuranye. Ndambaza amaraso ya Yezu Kristo ngo abohore umubiri wawe, umutima wawe, ukwemera kwawe, ntibijye mu gushaka kwawe maze bijye mu gushaka
gushaka kw'Imana, kugira ngo igihe uzabaho gucishwa bugufi, kutasubirizwa igihe, kubaho mu nzira y'umusaraba, Imana izagukomeze kuri uwo munsi mubi, kandi uzahorane n'Imana utayihakanye, utivuguruje, utanyuranyije no gushaka kwayo. Ndambaza Roho Mutagatifu kugira ngo agusendereze ingabire yo guhishurirwa, ujye umenya ibiri ukuri, ibinogeye Imana, kandi Imana ikangura umutimanama wa buri wese kugira ngo ajye amurikirwa. Imana ibaha ingabire kuhurira nayo mu ijambo ryayo kugira ngo mujye muryumvisha ubuhanga bwayo. Imana ibaha inshuti nziza, ibaha abajyanama beza, ibashyire mu nzira izatuma ubuzima bwanyu bwa gikristu bwuzuza ugushaka kwayo mu cyo yabaremeye. Umugisha w'Imana nuduherekeze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ndabifurije umunsi